Nitwa Jean Pierre Nkuranga, nkaba nibuka kandi nkazirikana iteka umuryango wa Ruzindana Alphonse wari ufite imyaka 36, umugore we Nakabonye Jeanne wari ufite imyaka 30 n'abana babo bane nibuka ari bo Nsengiyumva bitaga Kibwa, yari afite imyaka 11, nibuka Ndayambaje bamwitaga Gatuza, yari umwana w'imyaka 8, nkibuka umwana witwaga Sugira yari afite imyaka 4, nkibuka umwana wabo w'umuhererezi witwaga Uwiringiyimana yari afite imyaka 2. Bandikiye ibaruwa mbatashya cyane kuko duherukana mu bihe byari bikomeye cyane. Nyuma ya wa mwijima w'icuraburindi mwadusizemo, haje Inkotanyi zifite urumuri, zitsinda umwanzi, ziraturokora, zibohora u Rwanda. Abasigaye twabashije kubaho ndetse twariyubatse mu Rwanda rw'amahoro, ubumwe n'iterambere. Imyaka 30 irashize. Umurage wanyu w'urukundo, gukunda umurimo n'ubudaheranwa byabarangaga igihe cyose, tuzahora tubyibuka kandi tuzabazirikana iteka. Tuzaharanira ko u Rwanda rutazigera rusubira inyuma. Tuzahora tubibuka, ntimuzazima kandi turiho.